Shalom, shalom. Nange kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo, abakunzi ba Kwizera STV. Ni wa mubyeyi ugarutse kongera kuganira namwe ijambo ry'Imana. Yesu aduhana umugisha, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu migabane yose y'isi. Uwiteka atwishimire kandi Uwiteka aduhana umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Mana data twese wo mu ijuru, Mana ikiranuka, Mana itwitaho, Mana iturengera. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, tugarutse imbere yawe Mana, tuje kuganira iby'ubwiru bwawe n'iby'ubwami bwawe, uhimbazwe kandi ushyirwe hejuru. Twemerere uhe umugisha buri muntu wese utega amatwi ijambo ryawe, uryitaho kandi akumvira icyo rimusaba. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Reka umwuka w'Imana atuyobore, kandi umwuka w'Imana twigishe ibyatugirira umumaro. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Amen. Yesu ashimwe. Nongeye kubaramutsa, ndanezerewe kongera kugaruka kuganira namwe. Yesu ashimwe. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kongera kugaruka kuganira namwe. Ijambo ry'Imana ishyize ku mutima wanjye ni ijambo ry'umumaro, kandi ndizera ko riri bukangurira imitima yanyu kongera gukunda Imana, guhinda umushyitsi, ndetse no gukora icyo ijambo ry'Imana ridusaba. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Reka dusome amagambo ari mu Kubara ibice 20 uhereye ku murongo wa mbere tugeza kuri 12. Ni maremare, ariko ijambo ry'Imana ntabwo ari rirerire nk'uko tubyibwira, kandi ntidukwiriye no gucika intege yo kuryumva, kuko nibwo buzima. Ijambo ry'Imana ryo mu Kubara ibice 20 guhera ku murongo wa mbere, umutwe w'amagambo waryo aravuga ngo: Mose na Aroni bakora icyaha gituma Uwiteka yanga ko bajya i Kanani. Mose na Aroni bakora icyaha gituma Uwiteka yanga ko bajya i Kanani. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose rigera mu butayu bwa Zini mu kwezi kwa mbere. Ubwo bwoko buguma i Kadeshi, Miriyamu agwayo baramuhamba. Iteraniro ribura amazi, bateranira kugomera Mose na Aroni. Abantu batonganya Mose baramubwira bati: yaba twarapfuye urwo bene wacu bapfiraga imbere y'Uwiteka, kandi mwazaniye iki iteraniro ry'Uwiteka muri ubu butayu ngo dupfireyo, dupfiremo n'amatungo yacu? Mwadukuriye iki muri Egiputa mugatuzana aha hantu habi? Si ahantu hahibibwa, si ahantu hamera imitini cyangwa imizabibu cyangwa amakomomanga cyangwa, kandi ntiyagira amazi yo kunywa. Mose na Aroni bava imbere y'iteraniro bajya imbere y'ihema ry'ibonaniro, bikubita hasi bubamye. Ubwiza bw'Uwiteka burababonekera. Uwiteka abwira Mose ati: enda ya nkoni, wowe na Aroni mwene so, muteranye iteraniro, mumbwire igitare mu maso yabo kivusha amazi yacyo. Ubakurira amazi muri icyo gitare, abe ari ko uha iteraniro n'amatungo yarya amazi yo kunywa. Mose yenda iyo nkoni ayikura imbere y'Uwiteka uko yamutegetse. Mose na Aroni bateraniriza iteraniro imbere y'icyo gitare. Mose arababwira ati: nimwumve mwa bagome mwe, muri iki gitare twabakuriramo amazi. Mose amanika ukuboko akubita icyo gitare inkoni ye kabiri, kivusha amazi menshi iteraniro riranywa, ryuhira n'amatungo yaryo. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati: kuko mutanyizeye ngo mwerekane kwera kwanjye mu maso y'Abisiraheli, ntimuzajyanira iteraniro mu gihugu mbahaye. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Shimye Imana muri uyu mwanya tuganiriye amagambo afite umutwe wayo uvuga ngo icyaha cyatumye Mose na Aroni batajya i Kanani. Yesu ashimwe bene data. Tumaze gusoma aya magambo, harimo ibintu byinshi bikwiye kutwigisha twe nk'abantu b'iki gihe. Mose na Aroni ngo bari bayoboye umukumbi w'Imana bagera ahantu mu butayu bwa Zini. Bahageze amazi arabura, amazi amaze kubura, Abayisraheli batangira kwitotombera Mose na Aroni. Bagitangira kwitotomba, Mose na Aroni bumva ko bakwiye kujya imbere y'Imana, bagiye kujyana ikiri gutuma ubwoko bw'Imana buvuza induru.
Hanyuma abayisiraheli batangira kwitotombera Mose na Aroni kuko bari babuze amazi, babuze n'amazi yo guha amatungo yabo, bari baguriye umwuma mu butayu. Batangira kubaza Mose na Aroni ngo niki cyabateye kuzana iteraniro ry'Imana kuryicira muri ubu butayu. Barababwiye ati se mbese iyo mutureka tugapfurupfu nk'urw'abandi bapfiriye imbere y'Uwiteka, nimutugenze gutyo. Yesu ashima. Hanyuma Mose na Aroni bahita bajya imbere y'Uwiteka, bakihagera bunamye ngo marayika w'Uwiteka arababonekera. Marayika w'Uwiteka amaze kubabonekera, Uwiteka abwira Mose ati enda inkoni yawe ugende umbwirire igitare kivushirize ubwoko bwanjye amazi, hanyuma banywe banahe n'amatungo yabo. Yesu nashimwe, haleluya. Iri jambo ndumva ashaka kuriha umutwe w'amagambo uvuga ngo imyitwarire yawe mu rugendo yatuma utagera ku masezerano. Yesu ashimwe. Ndabisubiramo, ndavuga ngo iri jambo ndariha umutwe uvuga ngo imyitwarire yawe mu rugendo ibasha gutuma utagera ku masezerano Imana yacu iduhana umugisha. Nuko baragenda, Uwiteka ababwiye icyo bakora, ababwiye ko bagenda bagateranya iteraniro ry'Imana bakarijyana imbere y'igitare, bagategeka igitare kikavusha amazi abayisiraheli bakanywa. Mose na Aroni bavuyeyo ngo Mose atumaho ba bantu ateranya rya teraniro, amaze kuriteranya arababwira ngo mwabagome mwe ngo mbese muzi ko ngo twabakurira amazi mu gitare hariho akabazo. Hanyuma arangije ngo afata ya nkoni ayikubita kabiri ku gitare, igitare kidudubiza amazi abayisiraheli baranywa buhira n'amatungo yabo. Nta kindi kintu cyabayeho, ijwi ry'Uwiteka ryaje kuri Mose na Aroni rirababwira ngo kuko mutagaragaje kwera kwanjye ngo mugaragaze ko munyizera, iki gihugu ntago muzakinjiranamo n'ubwoko bwanjye. Yesu nashimwe, haleluya. Imana iturengere kandi Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Aya ni amagambo ushobora kuba warasomye, nanjye narasomye. Bene data nshuti z'umusaraba, ndashaka kubabwira ko imyitwarire tugira, kamere dufite muri uru rugendo rujya mu ijuru, rubasha gukumira no gukuraho kutuma tutagera aho tugomba kugera. Mose akigera imbere y'Imana nta jambo yavuze, Uwiteka yari yumvishe gutaka gutakisha ubwoko bwe. Hanyuma Mose Imana icyo yarimubwiye ati genda umbwirire igitare kivusha amazi. Mose ajyana indi nkuru ivuga ngo mwabagome mwe. Nta mana yari imubwiye ngo ugende ubabwire ngo nabagome. Nta mana yari imubwiye ngo ugende ubabwire ngo se muzi ko twakura amazi muri iki gitare. Ahubwo ni ya kamere n'umujinya no kwihimbaza kujya kuranga abantu cyane cyane abakozi b'Imana y'imyitwarire yabo, bakamera nk'abantu batwaje abantu igitugu bayoboye, bigatuma bagira umugayo imbere y'Imana. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Yesu ashimwe. Mwuka w'Imana akomeze kutuganiriza kandi atwigishe. Abantu benshi duhakurukana ijwi, dukorera ku ijwi, Imana yavuganye natwe, tujya muri ibi yavuganye natwe, yatuyoboye gutya. Ariko hari ikindi kintu, kindi mbaraga kiruhije abantu mu gihe nk'iki, kiri kurwanya abantu mu gihe nk'iki, bakishuka ko bahagaze badahagaze, ahubwo bafite indi mbaraga y'umubi baherekeje. Imana iturengere kandi Imana yo mu ijuru idutabare. Muri uru rugendo ngivuganye ku giti cyanjye narabibonye cyangwa se nawe warabibonye, umuntu ushumbye abandi abasha kugira amategeko ye ataraye Imana. Dufatiye kuri uru rugero rw'inkuru dusomye, Imana nta rindi jambo yigeze ivugana na Mose na Aroni yababwiye kujya kubwira igitare ko kigomba kuvusha amazi. Bakora ibihabanye n'iby'Imana yababwiye. Ndashaka kubabwira bene data, nubwo wahagurukanye ijwi ukagabizwa umukumbi w'Imana,
ubasha guhaguruka Imana yaravuganye nawe ariko ntusohoze urugendo kubera imyitwarire ufite. Mose ibi bintu akibitangira akibivuga ijwi ry'Imana ryamujeho nubwo Abayisiraheli banyweye amazi rimubwira ko kubera kutizera Imana kubera kuterekana kwera kwayo ko atazajya yajya kandi ntago yabibwiye wenyine na Aroni iryo sezerano nari w'Imana y'Isirimuha imubwira ko nubwo bimeze bityo atazajya yajya kubera imyitwarire ye. Rero Imana iturengere kandi Imana yo mu ijuru dutabare bene data imyifato imigendere imivugire imibanire n'abantu kudaca bugufi kwishyira hejuru kuko hari icyuri cyo kuko hari Imana ufite kuko hari revuriho bibasha Imana ibasha kugukoresha ibikomeye ariko ukaba utazagera iyujya bitewe n'imyitwarire ufite bitewe na kamere yawe bitewe n'ukuri kuvuga ibihabanye n'iby'Imana igutegetse kuvuga bitewe n'ibikurimo bigutera kwishakira icyubahiro cyangwa kwigira ikindi kintu imbere y'abantu b'Imana. Imana yacu iduhana umugisha. Yesu ashimwe. Bene data nshuti z'umusaraba birakwiye ko twisubiraho tugatekereza tukareba ko twemerera umwuka w'Imana akica kamere yacu tukareba uburyo kwitwara mu mpano duhawe. Birakwiye ko wisuzuma ukavuga ute siyo mpanura nte ese uvuga iby'ukuri by'Imana iguhaye kuvuga cyangwa ufite ibindi bintu bya ubanza gushyiraho kabone naho waba uri guhanura iby'Imana iguhaye ese ubwiriza ugabura neza uko ijambo ry'Imana rikubwira cyangwa hari ibindi bintu byawe ufite wishyiriramo. Ijambo ry'Imana riravuga mu Bagalatiya igice cya mbere ku murongo wa gatandatu kumanuka ngo umuntu utavuga ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu abavuga iki bivuga ngo igihe cyose utandukije ijambo ry'Imana ryerekeza kuri Kristo Yesu ryerekeza kubohora imitima y'abantu gukiza abantu icyo kintu uburi muravuga ni ikindi ntabwo ari ubutumwa bwiza uburi muravuga. Imana yacu iduhana umugisha. Imana rero ntagikangwa nuko witwara utyo mu rugendo ahubwo yitaye kukigambiriye ku bantu babo. Dukomeje gusoma hepfo aya magambo iki gice cya 20 tubona ko hari ahantu hageze Aroni arapfa mbere yuko apfa Imana iramubwira ati kuko utongeye isura mbo ya magambo yababwiye iramubwira ati kuko utigeze werekana kwera kwanjye no kwizera no kunyizera ugiye gutanga nzimi ku mwana wawe Elesti enevom nzimi ku mwana wawe aze ajye mu mwanya wa wabo umutambyi. Ntago byatumye Imana idakoresha Mose kandi yari yaramubwiye ko atazagera yajya. Ndabinginze iki kintu mugitekerezeho kuko ni ikintu giteye ubwoba. Kuba Imana yaravuganye nawe ntabwo bikuraho ko naho yakubwira ko hari ibyo utazageraho ntago byatuma itagukoresha. Izagukoresha kugera ku mwanzuro ariko hari ahantu utazagera. Aroni iki gihe yari ari kumwe na Mose yumvishe nawe iby'Imana yavuze ariko yarebereye Mose ari kuvuga ibyo bintu byitwa ijambo ryitwa ubugome arabireberera nawe yararaho. Igihe Imana yajyaga kumwimika nuko Mose yaravuze ati simbasha kuvuga imuha umufasha. Ndashaka kubabwira bene data nshuti z'umusaraba mwe muba mu matorero runaka bayobozi b'amatorero ntabwo uzavuga ngo pasiteri yitwara gatya ngo bituma ntavuga. Aroni yararebereye bimukururira umuvumo nawe wo kutazagera Kanani mu gihugu cy'amasezerano. Ndakubwira mudiakoni, ndakubwira muhanuzi uri mu itorero, ndakubwira umupasiteri, umubishopu, abaposto, ndababwiza ukuri ndi imbere y'Imana. Ibyaha byanyu cyangwa se byacu twabakozi b'Imana nago bizatuma abo dushumbye batagera ku cy'Imana yabasezeranije ariko tuzasigara abo bagende. Birakwiye ko twiga kumenya guhamya iby'ukuri nk'uko Imana ibishaka. Imana iturengere, Imana yo mu ijuru dutabare.
birakwiye ko buri muntu wese ahagarara mu rwe ruhande agahamya agahinda umushyitsi akavuga ukuri ku ijambo ry'Imana nk'uko kuri kandi akaragirana urukundo n'ubugwaneza. Yesu niwe kitegerezo cyacu cyo kutinezeza, ibyo turabizi twese. Nawe ni umuyobozi mwiza, ni umwami wacu, ni umucunguzi, ariko akiri mu isi ntabwo yigeze yinubira umukumbi w'Imana. Abamututse, abamukubise, abamushinyaguriye, abamucireho imyenda, abavuga ko kwa Yosefu nta kiza cyahava, ibyo byose ntabwo Kristo yigeze abyinubira. Ariko twebwe abantu twinubira abantu b'Imana nkaho ari abana bacu, ari bimwe mu matungo dutunze. Imana iturengere kandi Imana yo mu ijuru dutabare. Nashimwe Yesu, nashimwe bene data, ndabinginze muba bahamya bukuri kandi mwirinde muvuga, mwirinde. Hari ijambo rimwe Imana yambwiye yanga kumva umuntu witwa ngo ni umushumba ngo abakristo banjye. Imana ibyo bintira byanga. Nta mukristo wawe ufite kuko nta ubasha gucungura abantu. Uwiteka yagucishamo inzira yo kugira ngo agarure imitima yabe, ariko bidakuyeho ko abantu ari ab'Imana. Nta mupasiteri ufite abantu, nta mwapoteri ubafite abantu, n'ab'Imana ntabwo ari ab'abantu. Muhindure imvugo muvuga mutazikurura urubanza. Yesu ashimwe. Aroni yazize amagambo yaturutse mu kanwa kande ka Mose, abizira kuko yari umufasha Imana yari yaramuhaye. Bene data, shuti z'umusaraba, tumaze iminsi tureba uburyo abakozi b'Imana bapfa, tureba uburyo bagenda, tureba uburyo bapfapfana. Abo bantu rimwe na rimwe tukabaciraho iteka, tukibwira ko twe duhagaze. Ariko ndashaka kubabwira ko ahari bayobozi b'amatorero hari abantu bapfuye kubera imyitwarire yanyu, kuko batinye kubabwiza ukuri, kuko bareberereye ibyo mukora, ntibabahugure, ntibabacyahe. Kandi n'ab'Imana yaravuze bumva, bamwe barapfuye kandi babazira. Yesu nashimwe, ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana. Buri muntu wese yongera asubiza amaso inyuma, uko mbibabwira nanjye ndibwira, hari ibyo narebereye, hari iminsi mpagazemo, ushobora gusanga ituruka kuri ibyo bintu byose, kukugabura agabana n'uwagaburira. Yesu nashimwe. Ariko ndabinginze kuko imbabazi z'Imana zikiriho. Mureke duhindure kandi duhinduke, tube ababwiriza butumwa bwiza bwa Yesu. Tubwire abantu ibyururutse imitima yabo, tubabwire iby'Imana ivuze, tutagize ibindi dushyiraho. Ubwenge bwacu bubure, ubw'Imana bari bwo bubaho. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Ndinginga umwuka wera w'Imana atuganirize kurutaho, kuko Imana irakariye abantu bayo mu gihe nk'iki. Ibyago n'amakuba biratugose. Hari ibyo tubona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, nawe ahuri mu migabane itandukanye y'isi, hari ibyo ugenda ubona bidasanzwe. Ariko ndakwingize kubw'imbabazi z'Imana, emerera Imana uvuga ibyo ikubwira, ukora ibyo ukubwira, usoma ijambo ukora iki ijambo rikubwira, udashyizeho ubundi bwenge, udashyizeho ikakaza rya titiri ufite, ahubwo ugabura iby'Imana kandi ugirira imbabazi umukumbi ushumbye, kugira ngo Uwiteka nawe akwishimire kandi ubashe gusohora ku masezerano yawe. Imana y'amahoro rero tugirire neza, kandi Imana y'amahoro itwiteho. Nabinginganga kugira ngo turusheho kwisanisha na Kristo. Imana yacu niduhane umugisha mu izina rya Yesu. Shalom.